twahitse nka mama cyangwa yagize ari cyakatira abastaho batandukanye ariko gahita umva nyine ko papa cyangwa ari umwe ku isi ibo no kumubumbe hose kariwe cyane papa Dream ndagushimiye kubonyakire ni fresh tan fresh tunu wambaye gatwita no to Dior so ubona ese Dior umeze neza shamora meze fresh mu cyeme mana ubuse none cyangwa gihagaze gute ko mora no kuno gifunze ya bidanga ah uyu munsi muteguro ko ubona no muteguro waguye ku mwami wa majepi yo esp papa w'icyangwa sogokuru w'icyangwa ariko reka tubanze turebe reka kameramana dufashe turebe shoe game duhere ku nkweto tuzamuka neza tumucunge turebe neza koko papa Drip uno musi kuno yaje yifunze hasi babyita gute hasi ni Jordan ni bisanzwe ni Jordan ni bisanzwe ni Jordan ikofi ya gazete na amadorari 70 yonyine kuba musi nago waje uhenze oya nago nago urumva amadorari 70 ari make ari ingozi yakoresha mu kwezi kose urumva 70 bakabirya ukwezi arabuzira hari tu ndite twizamukira ikindi kintu gitangaje wenda Colombe wabibonye izi chains Colombe niwe muntu hano ambara chains ariko noneho abakitubwira kabisa papa cyangwa chain bihagaze kuranga hebyo Chaini zona na amadorari 200 mwemwe ubwo ni 200 yego inoti ya 200 kabiragiye kabiragiye nese wahe watwika utatwitse bidusaba guhenda gusa neza umuteguro wose waje wagaze gute byibuze uyu nago uri munsi ya 600 y'amadorari amadorari 600 yego umusoro kwifunguka buri muri studio kabisa cyane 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 ibi bintu se ibi bintu ubona abandi bazabishobora ibi bintu bazabishobozwa n'iki koko ntabwo ari ibya buri umwe ibi biba biri hejuru kabisa ayo t-shirt ndabona nahoze mubaza ubushize turi kumwe mubaza ibijyanye na South Africa njyewe nari nzi ko ubwo ari South Africa none ako kantu urabona aka kantu urabona umuteguro wako ni RE Look entertainment kabisa niyo gahunda dufite ni South Africa mwana w'umunyarwanda South Africa niyo gahunda dufite n'ubu South Africa twe ntabwo dushaka kuyisaniramo twe dushaka gu South Africa tukigira hejuru tugacuma cuma cuma aho kugira ngo twe dusarire muri Afurika twe tuzayisaza kabisa ako gatembe ako gasilenge ni nyokaza ni bro ne ala ni wundi naba pampe bose bo muri ala arimo Arafat Kaboy Kadhafi na CEO ukikirabiranya ya naraki promoter abo pampe bose nyine bo muri Reboto kabisa mukicara mugategura slang ubushize nawe nkubaza slang bavugaga ko bakwibye ubu kugeza ubu slang noneho zawe nshyashya wazanye numvishe ari ndirimo turi bunayigeho tunayiganiriro cyane ariko tubabanza kwanza tumenye slang nshyashya noneho ubu wamaze kuzana zindi n'izi ni nyinshi urumva iyo ngiye kuvuga amaslang yaba ari menshi binsaba ko nanjye ubwanjye nongera nkayibutsa urebye ari gukoreshwa uyu mwaka 90% barayanze rero slang zabaye nyinshi ku buryo kere kumbwira ati slang iyo ni iya nakubwira ati iyo na ni iyanjye ni slang enye zitari izanjye ariko muri zo harimo kwimanukira urumva ngaho cuma ni nyinshi koko kuremera ukavuga ati ndakuremeye kabisa n'izindi nyinshi cyane ubuse ariko ako ko kurema ko kuremera umuntu ko nari nsanzwe nkazi bro ubu indirimbo ya Winsha reka bari yo tunayivugeho cyane indirimbo ya Winsha wayise gute ninde wakoze audio ndetse na video ya indirimbo yanjye nshya yitwa ngaho nayo ni imwe mu maslang ahagaze fresh ni indirimbo nakoze igakorwa n'abaproducer babiri ariwe First Boy na Young P ni indirimbo yakozwe mu kwezi gushize nibwo yagiye hanze audio video yayo iri hanze muri uku kwezi so ni indirimbo yakozwe mu buryo bw'amashusho ikorwa na Kadhafi Pro umukamezi wakamejeje ijya hanze gutyo ni indirimbo ihagaze fresh koko reka tubanze tuyirebe ni ngaho n'akarimbo gashasha ka papa cyangwa duhite tugaruka noneho tunajya no kuba twasesengura tumenye tunakire telefone twumva abakunzi be nk'ababiri ikintu bayitekerezaho tumenye feedback niba ngaho yarakunzwe cyangwa itarakunzwe Trésor mwumva rero ipusi ku mbuga ni ibintu byinshi hano arahagera akavuga ati ko waretse umuziki nta biceri bikibamo ko yigire muri frigo bro idea y'ino ndirimbo yaje gute idea y'indirimbo ngaho yaje
turi muri trip nka RA lebo yose twagiye mu gutembera turi Gisenyi so tugenda tuganira kuri showbiz tuvuga yose abasani b'iyi minsi bimeze gute tukaba tuganira se melodie nk'umupampe ameza ate muri no minsi runaka tugenda dutera story meze gutyo ndavuga why not nk'umusani muri lebo bafite nabi byaza amahirwe nkabyaza nk'umusaruro ayo mahirwe mfite tukayakuramo iyo ngoma muri iyo story so rero turiyo ndavuga why not ko Young P producer mwiza ari Gisenyi akorera Davido muri no minsi why not tutamudiringa akankurira mitse so nuko twagiye muri studio rero anyumvisha beat kirame ibitero numva ni fresh nzana Rocky yumva my day nabandi ba pump baravuga man ibora ni fresh bagenda banyongereza indi ide ubwo twaje kuyikora gutyo ubwo yishyize hanze banyishyize hanze koko ndavuga ati byamamare bye Kigali nibimenya none hibyo papa cyangwa bivuzeho biriya aho urubanza butari bunake ibyabo byose yabishyize hanze hanze reka twigendere ibyamamare by'i Kigali hari aho ugera ukavuga uti hari uwo bafashe nyine yasinze atwaye amasaha narenze n'ikintu nk'ibyo ati state nuko dutwara uriya muntu ninde se byo icyo cyamamare nyine ukuri ubundi iriya ngoma urumva ntangira ni excuse cyangwa se nshakubwira abantu urabona hari title uburyo ikozemo nayikoze ngendeye kuri showbiz biyirimo urabona hari ukuntu ujya kumva ugasanga banditse ngo noneho papa cyangwa namenye ibyo runaka yamuvize hariya urubanza butari bunake papa cyangwa yareba ibyo bintu n'icyumweru kigashira n'umwaka akiriho so ndavuga reka mpere ku izira title nkunda kubona abanditse so noneho ngenza mvuga ati ibyamamare n'ibimenye ibyo ngiye kubivuga ubanza butari bunake so nahereye umuntu wa mbere na mention inzi ari Medi ya urabizi umwaka ushize mu mpera yaje Kigali biravugwa ko yafunzwe n'iki n'iki harimo na gatama so rero ubwo abo pampe baduteye story y'ukuntu bamufashe bakamubwira ati se Medi kutwaye ubizi ko hano duhishamo bimeze gute umusaza arabwira ati rega state twe nuko dutwara urumva we yaravuye state yumva kina hariko bimeze yumva ko kuko yamenyereye gutwara state bana kubisa iki n'iki no mu Rwanda ariko bimeze bamufashe atabya terega state twe nuko dutwara urumva yari cyari gisubizo gisekeje kabisa so urumva abandi yari ni benshi oya ntubitu wa kabiri wa frigo wo mwihoreza wa kabiri ntangira mvuga ngo yakoze hit nyinshi baramuzi samoya ngo niyo saha tahiraho ibishego niyo mbehe yiwariraho asabwe kugira icyo yabivugaho ngo noneho ngiye muri gakondo urumva yari melodi umwaka ushize uyu mwaka turimo muri iyi sama murabizi yadukomye imizigo za samoya zake urumva so hari ahantu rero yagiye gukora interview baramuha se melodi kuri gukoma ibintu by'ibishego ibiki n'ibiki uri kubona bitari kwangiza iki n'iki arangiye atavuga ati noneho ngiye muri gakondo njye kujya niririmbira gakondo njye kujya nikomera gakondo urumva undi we yari wa wundi wo ku mafirigo urumva nyuma yiwe haje ipusi ku mbuga ngewe baranze babalawo nyine hari ukuntu aba yifunze avuga ati ngewe umusani ntazi ntabazwe kabisa ubwo umusani naratwikira nta gahunda aragira ndeka ati ntagara gutwikira se aya yarantwikiye birumvikana ariko njye yantwikiye ndanamushimira cyane tu yagerageje kuntwikira yagutwikiye bimeze gute papa cyangwa urumva banza umbwire yagutwikiye FM utarayitwika ngo bice oya njye FM se ko nayihawe na lebo FM nkayihabwa n'Imana FM we yaje yongera urumva yabonye ndi gutwika aravuga ati nta musani warya hita atanze nimba ari hit agombe kwitamenya ko babalao mari nketa mutwika byumvisha iriya vesa avuga man itara none aravuga ati nta kuntu nayitwikire tajya hejuru ahita yitwikira abashajije afurika gutyo ariko se iyo urebye nka Ama G The Black dore ko wikorera frigo yego ndetse urareba ugasanga niba Ama G The Black ukareba ugasanga Medi ukareba ugasanga Bruce Melody nabo ba Decat urabona nta beef bigeze bagiramo na gatoya ni ukuvuga ngo njye ntabwo nayikoze mu buryo bwo kubadisinga just ni uburyo bwo kwentertaininga abantu bari bwumva iyo ndirimbo wumvishe ko ikoze mu buryo bubyinitse ku buryo umuntu anayumva akabasha kwibyinira akanumva n'izo story akabasha kwisekera
so rero urumva nago bose ariko bafata ibintu kimwe kandi ngiye cyo naye nitayo suko bari bubifata ahubwo nitaga uko rubanda bari bubyumve barayakira gute so feedback zaje neza melody yarayumvisha aravuga ati kwansi urumva arishimara aravuga mana ibi ni sawa ni creativity urumva babalao yarayumvisha arayitwe cyavuga ati ni creativity ariko nkamajiwe sinzi ko wenda navuga ngo yayakiriye gute nagara ama feedback kuko nago duherutse guhura muri no minsi ariko nzi ko nawe atabigiraho ikibazo kuko nawe yagendaga mentioning abantu before nawe yajyaga akora indirimbo aka mentioning umuntu so rero ku mentioning umuntu ntago babivuze ku mwanga cyangwa se umumenyereye no nago ari muri yo oya byenyeka ko no muri muzika ibi bintu bibaho bibaho cyane ahubwo dore ko yose nta nibibaho ariko ikiza wenda gyari nuko hit yabaye hit ubu kugeza ubu bakunzi ba papa cyangwa feedback yagaze gute ku mbuga nkoranyambaga shako mbuga nkoranyambaga nanjye baranzi koko nanjye ndabaye nk'ipose ku mbuga muri no minsi kabisa ya namu ukunda music nyarwanda utanze nawe kuri ubu ngo wose ariho nawe nawe oya ubona ayavahe Lewis ubu koko urahamya ko nta muntu ukunda umuzika nyarwanda utakuze nawe ntagahari ubwo wabukunda gute ubwo se wabuga umuntu umuziki nyarwanda utazi indirimbire hete indirimbire agira ibihumbi ijana mu cyumweru se ngo wabukunda umuziki utazi iyo ngoma ntabwo bibaho so muri ino minsi ndavuga ko ndi umwe mu bantu bari gukora cyane tu kabisa cyane magaze fresh aba bari kugenda babibona vuba baranabibona none ngiye gusaza Afrika byanyanze indirimbo imaze kugira abantu bamaze kwireba abangahe ni benshi cyane ni benshi n'umishana byarenze byararenze bigeze muri 100 biri hejuru n'utarareba nagende nawe yirebere senza ari ku muntu utarayireba kabisa papa cyangwa icyifuzo cyawe mu myaka 5 iri imbere urabona uzabuhagaze ku ruhe rwego muri muzika nyarwanda ndetse no kwisi yose ya no kuvuga ngo ngewe nago ndi gukora music just kwishimisha cyangwa nyikore biri roka you know niyo mpamvu focusing ngareba producer nka Young P abo warakoreye ingoma ba Davido avuga reka tumushoremo dukore ikintu cyane agera kure so kandi murabibona ni indirimbo niba ujye ubibona aba diaspora bari hanze bababona aba feelinga ama challenge murayabona abantu batandukanye ntabwo ari indirimbo iri roka no niyo mpamvu mu myaka 5 byo nkeka ko gahunda yo gusaza Afrika izaba yaragezwe ya cyane kuba mfite album imeze neza man iri ku rwego mpuzamahanga ngiye gusora yitwa South Africa mu minsi iri imbere murayibona byibuze hari ahantu iri bungeze yego ubu kugeza ubu dutegereze indi ndirimbo ryari cyangwa urabanza usore album yose oya mu byumweru bibiri murabona video ya mbere yanjye mu byumweru bibiri irabiri hanze video ya mbere yo kuri album yanjye irabiri hanze indirimbo zizaba ziri included kuri album yawe igiye gusohoka cyangwa hari inshasha gusa oya iyi ngiyi iyi ngaho ni bonus track nahaye abantu na album yanjye yitwa South Africa yo ni album yanjye iri gukorwa na Element L muri Country Record ni album izagisoka indirimbo imwe byibuze buri kwezi azasoka indirimbo imwe audio na video ni album iriho ibyamamare nyine birenze nyine ubyumve babahanzi baba bari hejuru mu Rwanda so niyo mpamvu mu byumweru nka bibiri biri imbere murabona video yanjye ya mbere nayo igwa mu mabano ireta ijya hanze kabisa yego ujye utekereza ku bintu byo gukorana n'abahanzi b'abanyamahanga ya birahari kuko no kuri album bariho ya album yanjye iri heavy ku buryo hariho n'abahanzi hariho n'abantu bo hanze yego bari na heavy nako yego reka ngushimire ubutumwa butoya ku bahanzi nyarwanda baba batari gukora muri iyi minsi kintu nababwira sinzi ko nabajaje nka kuki mutari gukora ubwo bafite ibindi bahugiyeho nabo yanjye ikintu nabwira ahubwo abakunzi banjye mukomeze mu kigikire mukomeze mukunda impano cyaziri kuza muzitega amatwi muziho umwanya ikindi nasoza nshimira RE lebo yanjye mbarizwamo ndashimira Roki Kirabiranya nkashimira abapampe bo muri lebo Savimbi Arafati Kadafi nkashimira Lucky Promoter nkashimira DJ SP ndashimira mama wanjye ndashimira abashuti banjye bose Imana ikomeze ibahe umugisha na buri umwe wese udahwema kunshyigikira gahunda ni ugusaza Afrika tukimanukira kabisa
Reka ngushimire wo papa cyangwa ndizera ko indirimbo yawe na Igor Mabano tuyitegereze vuba ndetse uzaza no kwitwereka kwereka abanyarwanda bakabanza bakamenya koko standard umuziki umaze kugeraho reka nkwibutse kali de play kuri BTM TV twe turagarutse mu kanya gatoya reka tuanze turebe ngaho no mugabo umwe nyine wimanukira nkuko aho urabivuga ni papa cyangwa aka papa Drip Trésor.